Radio umwe uyu munsi turi ku wa kane tariki eshatu z'ukwezi kwa cumi umwaka ni 2024. Tukaba twinjiye muri studio za radio umwe nk'uko bisanzwe tumanuka twinjira mu karere k'Ibagiro Bigali tureba uko ibintu bihagaze. Turareba uko ibibazo bikomeje kugenda byigaragaza nubwo mu gatsiko bakomeje kugenda bahishahisha bapfukapfuka ngo batagira ikimenyekana. Ariko birimo biragaragara neza cyane ko rwose iyi ntambara ya Congo iteje ibibazo ekonomike. Twabibwiye Abanyarwanda kuva intambara zigitangira babwira ko umuntu bita Faci wowe Kagame yahisemo intambara y'amasasu. Faci yabanje kumunyuza mu ntambara eshatu kandi Kagame yasuzuguye cyane ariyo intambara gere diplomatike imukubise hasi, akaza gere mediatike yamukubise hasi nayo, hakaza na gere ekonomike nayo igiye gutangira kugenda igaragaza ibimenyetso nubwo Kigali igumya kugenda isisibanye ibimenyetso kugira ngo bitagaragara. Hagati aho ngaho turimo tubona ibibazo bigenda bivuka mu bantu bakurikiye kugenda bareba bakaba babonye uburyo itangazo ryasohotse rivuga ko ngo ibitaro bya CHK bifunze ngo bagiye kubivugurura ngo abarwayi bose ngo bagomba kumenya iyo bajya. Ese ibitaro bagiye kuvugurura ntabwo bagira gahunda? Turabizatuba muri za Canada za Burayi za hehe mu bitaro baravugurura bafata igice kimwe bagafata unit imwe bakayivugurura bakayirangiza, ariko ntabwo bijya bibuza ko ibindi bice bisigara bikora. Ntabwo bijya bibaho. Tuvuge niba barimo kuvugurura muri sale ya emergency bashobora kuyimurira mu kindi gice ariko bagavugurura ikindi gice, ariko ntabwo bibaho ko bafunga ibitaro completely. Ahubwo ni iki kije inyuma y'ibi byose? Ese baba batagifite amafaranga yo kuraninga biriya bitaro baba bashaka kubifunga? Ibi byo twavuze tubwira Abanyarwanda tuti Kagame yagiye kubaka yubakira amahoteli yiwe, yubakira amazu maremare yiwe n'abana be n'umuryango we n'inshuti ziwe, biyubakira za arena, biyubakira ziriya za convention center, aho kubaka ibitaro bisimbura cyangwa bifasha Faisal. Uyu munsi wa none ibitaro bya Kigali nibyo bitaro byoherezwamo abarwayi bose bavuye mu gihugu. Tuzi umubare byakira uko bingana kuko turabizi ko n'ibitaro byavuyeyo kuva kera kugeza ubwo hageraho ngo bagiye gufunga ibitaro byose ngo kugira ngo bavugurure. Icyo ntabwo ari igipindi, ahubwo hari ikindi kintu cyinshi inyuma, wenda bakaba badafite na bije yo kugumya kuraninga ibitaro byo kugumya guhemba abakozi n'ibijyana nabyo byose, bakaba bagiye kwitwaza ngo bagiye kuvugurura kugira ngo babe babayinga time. Aka ibi byose ni ibi byose mu by'ukuri iyo ziriya za convention center bubakamo ibitaro ntabwo ibitaro bya Kigali byari kuba ari ikibazo. Izi zose za arena mubona iyo bubakamo ibitaro byunganira Faisal ntabwo byari kuba ari ikibazo. Ariko babwiye abarwayi kubwira abarwayi ngo bibwirize barebe aho bazerekeza mu bihe bitaro bazajyamo ko ibitaro bya Faisal bitakira abantu bose. Hajya wifite cyangwa ufite rekomandasiyo nawe umwe n'umwe kwizi za ramazi tishyurira abantu mo hariyo barajya hehese Banyarwanda? Ibi nibyo twabwiraga abantu. Umugabo azamura amazu nka y'ibihumyo ariko naye nabacyo mu rubaka barebe n'abagore babo barabajenerali bari abaminisitiri bande bose nta na kimwe gikura ku muturage. Nibyo twabwiraga abaturage ko bagomba gucana ku maso mu gihe babo barimo bishimira ngo za convention center zitwaye miliyoni magana atandatu z'idolari, hagomba kuvamo ibitaro bitatu, hakaba hari ibitaro bikomeye bya Kacyiru, ibitaro bikomeye bya Nyarugenge n'ibitaro bikomeye bya Kicukiro. Ariko bo bahisemo kubaka convention center ya miliyoni magana atandatu z'amadolari yakagombye kubamo ibitaro bitatu bikomeye cyane biruta n'iriya Faisal. None aka kanya
abantu barwariraga bazaga babonaga transfer mu bitaro bya Kigali CHUK barajya hehe abarwayi barimo, abarimo amaserumu bazayajyana, abarimo indembe bizagenda gute, abari inkomere zimaramo amezi n'amezi zizajya hehe? Banyarwanda, iki kintu ntabwo numva gusobanukirwa ko byanze kunze agatsiko karimo guhisha ibintu turimo kubona. Twarabivuze mira ndimwe abantu twabanye twabivuye tubivuga, tuta umugabo kugira ngo yubake ibintu bizafasha abaturage. Iyo bifasha abaturage ni amavuriro, ibifasha abaturage ni amashuri, ibifasha abaturage ni ubuhinzi, kuzamura ubuhinzi. Ntabwo ifasha abaturage ari ukubaka za Mariote na za Sheraton na za Convention Center na Arena zitwara biliyoni z'amanyarwanda, aho kugira ngo bubake ibizafasha abanyarwanda. Hari turimo gukeka ko bashobora kuba dufite amafaranga yo guhemba abakozi, abadogiteri, abaganga, abakozi bose b'ibitaro, kubera ko hari FPR muzi ukuntu yiba amafaranga ya minisantiyaje, barayatwara bagasigara bacungira ku mafaranga abarwayi bishyura. Nk'ubu bukene buriho rero yumva ko abenshi bapfa batanivuza uko bikwiye, ariko mu by'ukuri twese turabizi ko FPR ahantu ibonye n'amafaranga ni muri minisiteri eshatu yangiza ikanatwara muri MINADEF. Ni mu buzima, minisiteri y'ubuzima bajya gusaba aho hose imfashanyo ikaza bakayahita bayadevya akajya mu bya gisirikare, ni muri edikasiyo nayo bagahita bayadevya akajya mu bya gisirikare, ni mu bijyanye n'ubuhinzi nayo bakayadevya akajya mu bya gisirikare. Ibi byose turabizi, abantu baruzuye mu bitaro bagerekeranye mu bitaro bya Kigali CHUK, none ngo nibagende ngo bagiye kuvugurura nta n'umwe uzasigaramo. Banyarwanda ntibababeshye, n'aha muri Canada ibitaro barabivugurura, bafata unit imwe bakayivugurura yarangiza bagafata iyindi, niyo yaba ari emergency bayimurira ahandi. Unit runaka ni muri pediatri ntabwo bafunga ibitaro icyarimwe. Nibabwira abanyarwanda ikibazo gihari, kandi twabwiye ngo leta ya Kigali agenda yinjira muri bankruptcy, twumvise ko n'abasirikare ngo bavuye muri Cabo Delgado muri Mozambique ngo baba baraje bajya kubaza imishahara yabo bagasanga wapi. Ni ibibazo bikomeye cyane. Leta ya Paul Kagame irimo irinjira muri bankruptcy, ayo mpamvu ura n'izi ntambara, kandi ibi byose bitewe n'izi ntambara. Erega ibihano bizaza mu buryo butandukanye. Ibi bintu ufashamo kugenda mukora gere diplomatike, mediatike, ekonomike, bizarangiza ingoma ya Paul Kagame kurusha kutera amabombe n'amasasu. Hari abatabibona, ubukene buri hose, abantu ntibahembwa, ibibazo birahari, ariko ngo bagumya baseka bavuga ngo excellence. Ibi mugiye kubibona none ibyo twababwiraga ko, mugihe twababwiraga ngo aho kubaka Convention Center ubaka ibitaro, vugurura Faisal, aho kubaka za Arena ubaka amashuri abana bigemo, takanya bya bindi mwiringiye ya Singapore Kagame agomba kubinjizamo ngo 2020. Mugiye kwibona ubwo mugiye kubona ko bya bintu byose Paul Kagame yayubatse cyangwa cya Jay Paul byabyumbukiye ku musenyi. Aho mu gatsiko bari aho ngaho si uko batabibona, ariko bo nibahomba homboka ntacyo bibabwiye. Ayabo bayavanyemo biguriye amazu za Amerika, za Canada, za Europe hose, za Eritrea, za Ethiopia, za South Africa, bafite inganda, bafite byose, bakabaye barafite ama forex bureau, bafite za billions mu Kampala, ahantu hose banjye bagatwara abana ba Rwanda ngo bajye kubibira mu y'agaciro bagaruke bacuruza. Ibi byose twarabivuze. Nani yo nkunze kubwira abanyarwanda ntore kazi nkunda kubabwira ngo muribeshya, ibi byose ingoma ya Paul Kagame ikora buri munyarwanda wese azishyura. Rega CHUK hari icyo bivuze kuba yafungwa, ushobora gusanga batagifite amafaranga yo guhemba abakozi, batagifite amafaranga yo kuraninga ibitaro, kubera ko na za mfashanyo ziza zose bahita bazitwara mu bya gisirikare, bagasigara bacunganwa n'umuturage uguze kinini ku giciro cyo hejuru yataye abonye aremeraga. None abari mu bitaro baragera banyatwa, ibintu ntabwo byoroshye. Katongo tumo tubona ibintu bikomeye cyane mu Rugwiro, igihe donte ko mu Rugwiro ngo Paul Rusesabagina ngo
ngo Amerika imuryamyeho ngo ishaka kumuha ubutegetsi ngo ayikorere ibyo bashaka. Banyarwanda, mumenyereye narrative za FPR. Iyo bashaka gukora ikibi barabanza bakanduza izina ryawe, kandi nk'uko mubizi ngo ujya kwica akanyamaswa arabanza kagahindura amazina. Ibi byose turimo tureba ese bafite ubwoba bw'iki? Ko abagabo twabasabye izi mese Paul Kagame na FPR barimo ntaho bazazicikira. Niba adashaka abantu muri opozisiyo ngo twicare hamwe tuvugute umuti w'iki kibazo Paul Kagame na FPR binjije mu Banyarwanda, na bado ntakiraba. Abagumye kugumya bavuza induru ngo faca iburiya ngo akongomani ngo baravuga gusa. Mugiye kuzabibona igihe ubwo ibiharo bizatangira kuza, ingaruka zizaza mu bundi buryo. Dushobora kutakurasa bakagufungira mu nguna ekonomikali. Ekonomi ya Kagame barimo barayifunga, abapatineri bose ba Kagame faci yarimo aragenda biyegereza, kandi uko biyegereza niko mu isanduku niko mufuka wa Paul Kagame yajegera. Arazana yandi yagiye guhisha se miliyoni 600 yibitseho, bakabe barazana se amwe bibye za Kinshasa ko nawe afite amamiliyari barayazana se? Of course no. Abanyarwanda baraho bakizunguza udukarita. Ubwo gatano twakomeje kureba mu rugwiro mugiye.com barimo bagumya gukwirakwiza ngo Amerika ngo iryamye kuri porosesi bagenda ngo ashaka kumugira perezida kugira ngo akore ibyo bashaka. Ariko wabeshye Abanyarwanda ko urugwiro ari urwa Paul Kagame nini, ko nta wundi ngo uretse ngo excellence. Reka tubabwire, ruriya rugwiro ntarwo yubatse, wari urwubatse aracyarurimo. Nawe uko yarwinjiyemo niko azarusohokamo. Bino se twese turi abagenzi, hari abantu mba mbona bitakuma ngo nta wundi waba mu rugwiro, hari urwo yubatse. Uko yarusanze niko azarusiga, kandi ntabwo ari kera azayibona. Banyarwanda, mucane ku maso kandi mwitandukanye n'ikibi, ko ibya Paul Kagame bigiye kwigaragaza mu mashuri. Mugiye kuyibona amashuri meza mu minsi iri imbere, ntazaba gishobora guhemba abarimu, ntazaba gishobora no kuyobora abanyeshuri. Ibyo mugiye kubibona. Abakozi benshi bazaba batagishobora guhembwa, hanyuma arwana no kugira ngo n'utubonetse ahereze abasirikare ku rugamba hariya muri Congo. Banyarwanda, turimo turinjira mu bihe bikomeye. Ibi ni ibintu twagumye kugenda tubabwira. Nge namubwiza intambara kizinjiramo ni Paul Kagame, irukana kamere mugihe inama itazaseba. Byararangiye, siko birangiye, hari icyo nababeshyeho. Ntagitinyuka no kugera i New York abandi ba perezida baterane ijya gabeshya abana ngo ngiye kuri table d'honneur ngo rwose ndabasunike nkayicaraho ku ngufu, asigaye irebera kure. Haragiraho kujya kuri table d'honneur agahita yigira hehe? Agahita yigira gusura kugorobereza ahantu mu kindi gihugu. Ibi byose turimo tuyaturiya twabibabwiye, ntacyo nibeshyeho. Radiyo umwe abantu twabanye, ibi byose twarabivuze. Ibimenyetso uko ibintu bizarangira, ibi ni imyaka itatu irashize tubibereka. Hari abatarabibirivingaga, ariko nkeka ko noneho uyu munsi wa none murimo kubona ko ibyo twababwiye bigiye gusohora. Aha rero bishatse kuvuga iki? Tugiye kwinjira mu bihe bikomeye cyane. Umuntu wita Paul Kagame ikarita asigaranye ya nyuma ni imwe, kandi nayo itarya. Kuko muzi intama zitangiye nababwiye ko bajugunye amakarita hejuru, fata seti na bwana Kagame yari afite ka wapiri amwe ashaka kugira ngo arebe ko yakarisha. Ubasiganye ikarita imwe gutera Kongo kiwazi ukishakira ikiba kikaba, ko nibyo yifuza, nicyo gisigaye. Atabaye turabizi ko ari ikigwari adashobora kwemera ko atsinzwe. Ariko ibi byose byageze hano Abanyarwanda turi, ko tuba tuvuga Kagame Abanyarwanda sibo kibazo buri. Icyo gifite abajenerali 54, gifite abakoloneli ntazi umubare, gifite abamajoro ntazi umubare, gifite abadepite bafite ama PhD, gifite abasenateri bafite ama PhD, ariko reba intambara z'uburofu hano zibagejeje, kandi Abanyarwanda baraho ngaho ngo baseka. 94 byaramuhiriye, imyaka 18 bakoresha kabiru ya byarabahiriye.
ako kuri faci yabaye clear, amubwiza ukuri, amuhereza byose arangiza, ngo ntibihagije. Ikivuyemo ni iki? Mupenda tubiri n'akamoya kamuponyoka. Urira byo byinshi na duciye ruvu tukatubura. Ibi ni byo turimo tugenda tubura. Abanyarwanda baraho baracecetse, igihugu kimwe kirinjira muri bankruptcy, baraho baracecetse. Ariko ibi byose ndakubivuga ngo nyuma y'ibi byose hari urubanza. Kagame na FPR dufitanye urubanza. Ibi turimo turareba ibi byose bitewe n'izi ntambara Paul Kagame yajyanye muri Congo, tukamusobanurira, tukamusomera mu mapu ntabibone, bagasuzugura ngo ni abasivili. Nta musivili ubaho. Izo ntambara ntabwo bazigisha. Ibi byose ubifitiye umwanya urabimenya. Kugira ngo ntawe ni ngwetse Kagame ngo nawe perezida. Ishuri ryigisha kuba perezida ni irihe? Nanga tuzarigemo. Hariho abantu be. Ko kuvuga ngo umwami bimwe bajyaga benshi abantu ngo yavukanye imbuto. Nimwongere batubeshye se tubyemere. Aho mu ndatwa ubwo rero bara mu ndatwa birumvikana nta kibazo bafite, kuko ngo amazi abaye makeya aharirwa imfizi. Ni ukuvuga ko na duke duhari duharirwa bo mu gatsiko n'imiryango yabo n'inshuti zabo. Ibyo bantu bagomba kubyumva. Ariko ibi byose niho nababwiraga ngo munyarwanda, munyarwanda ibi mwishuka buri munyarwanda wese azishyura kuri ino fagitire. Ntambara zo muri Congo, Kagame asigaranye ikarita imwe gusa yo kwambuka agatera Congo Kiwazi. Ariko se biragenda gute? Araza ko yabishobora se? Congo imaze kwiyaminiya, imaze kuba tayari, bazalendo bari tayari, bo bunu bari kuza uyu munsi bamanuka. Sadeke nayo yatangiye gushyira mu bikorwa ibyayizanye. Monisco nayo twarimo turayibona, intambara zanutse, Goma iri tayari, Kagame arayifata se? Niba utuma tureba ahubwo bagiye gukubitwa nk'abana batoya, biraza kuba byagenda gute? Arinjira mu ntambara open, arwane n'akarere. Ubwo uri kuvuga ko cya kigwari Paul Kagame kizaba kigiye kwicisha Abanyarwanda, nta kintu azaba ashaka, uzi kuvuga ngo Abanyarwanda banjye bose nzajyana bikuzimu. Ibingibi nabyo birashoboka cyane, feasibility y'ibirahari. Dufite amasomo, dufite amasomo twavanye muri Iraq, dufite amasomo twavanye muri hariya muri nani, muri Libya, muri Congo nabo bateza mu mbutu Kagame na Museveni twarabibonye. Ibi ni ibintu turimo kugenda dukurikije. Izi ntambara zo muri Congo zimaze gufata urundi rwego ku buryo hazavamo intambara y'akarere. Intambara y'akarere bavuga nini? Tuvuge ko wenda Kagame yagize imana Museveni yamufasha. Ariko se Museveni ntarimo kureba ibiri hariya. Museveni ashobora gutinyuka kurwana na Sadeke se? Azarwana na South Africa na Tanzania na Malawi. Wowo na bazalendo bari hariya bari umwana. Mu by'ukuri ikigaragara cyo ni uko umuntu Paul Kagame ashobora kuba afite gahunda avuga ati ntawe nzategereza ko mantanga i Kigali, ngiye ngiye gufata imbaraga zanjye zayo zose za nyuma ntere Congo ikizaba nzanga umuti. Icyo nicyo gisigaye bizaba bivuga ngo iyi ntambara igiye kuba kandi ntabwo izamara igihe. Abanyarwanda mu by'ukuri coding ahantu iyi ntambara Paul Kagame agiye guteza kuri cyose afite niyo karita yonyine asigaranye. Niyo karita yonyine asigaranye, nanjye ndiwe. Niyo karita yonyine asigaranye. Kigeze twaramubwiye. Imyaka itatu ishize mubwiye, irukana ko abaye mugiye inama utazasewa. Ligasi yiwe ibaye zero. Kandi ibi byose arabizi ikimutegereje. Banyarwanda, ibi byose twarabibabwiye. Ngo muri abafeze Erdogan. Ariko mwirengagije ko amashuri mwizemo ari n'ay'abandi bigamo. Kandi utazi ubwenge ashima ubwe. Ya manyanga igihumbi ngo ya Paul Kagame na FPR ari hehe? Ibi nababwiye ngo game is over, bawo ntabwo babyumvaga. Ariko nkeka ko mutangiye kubona ibikezi ikezi, ibibona ibikezi ikezi kigiye kuba. Ubu Kagame ari tayari, RDF ari tayari kurwana South Africa, kurwana n'u Burundi, kurwana na Congo, na Wazalendo, Malawi, ibiki byose, na Monusco byose, ari tayari. Ko Kagame yarababwiye n'ubundi ati njyewe uko nabisanze niko nzabisiga. Ati binubatse niyagera kugenda nzabisenya. Nicyo bivuze. Mu Rwanda yasanze ari amatongo n'imivu y'amaraso ngo niko azarusiga. Niko yavuze. Icyo atazi. Uyu munsi azi ibiba.
bizaba ejo ntabyaze. Icyo Imana iraduhisha, ibyo ushobora kubatekerezamo ushobora kutazabona umwanya wabyo. Banyarwanda, intambara ngiyo iraje. Goma harimo haragwa ibintu every day, harimo haragwa ibintu every day. Kandi mwibuke ko UN yatanze uruhushya ko MONUSCO igomba kuzinjira muri iyo ntambara. Abantu bahoze kuri axe z'urugamba mwabonye ko SADC, MEM na MONUSCO bari involved muri pilonaje. Ibintu biravuga iki? Kamari yahura rwane ya nyuma. Ibi nawe babwiye ngo buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana, yahitsinda akaba marshal, yahitsinda agapfuka miro bahanganaga. Ako Garini Kagame ni ikigwari we, ntabwo ashobora kubikora. Zemera ajyana n'abanyarwanda bose amanukana nabikoze, ariko ntazabikora kubera ko yikunda, ari egoist selfish. Reba icyizere aho u Rwanda rwari rugeze, akwasa se byabimaze iki? Uzasi gusenya ibyo wubatse. Banyarwanda, iyi ntambara irimo iraza. FARDC imaze, Kongo imaze kujya ku mirongo y'urugamba, ibikoresho biruzuye. SADC yarangije kwipanga, MONUSCO iri tayari, ubu bagiye gutangira icyo bita amaoperasiyo. Bazarinda barimo barabambura amayene buri munsi buri munsi. Ubu igisigaye Kagame no gukinisha karita ya nyuma, akinjira Kongo Kiwazi, agakubitwa cyangwa akagira icyo agahininga. Gusa nabyo nta birimo, namusezeranya ko azakubitwa. Ushobora kubamo kuvuga ati reka njye kwirwana ririya ubwo nidutsindwa game is over. Banyarwanda, mucane ku maso, mwirinde kuzinjira mu bintu by'ubwicanyi FPR izabatwaramo, kubera ko nyuma y'ibi byose hari urubanza. Nongere mbisubiremo, nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza, nyuma y'ibi byose bari abadepite bakavuga ko bavugiye rubanda dufitanye urubanza, bari abasenateri bagiriwe icyizere dufitanye urubanza, ba jenerali mudakadiri, ba koloneli mudakadiri, ba majoro mudakadiri, ba kapiteni, muzaregwa ibyaha by'intambara. Amwe muri mwe muracyari bato, bamwe muri mwe n'ibyo byose nta ruhare mwabigizemo, ariko nimuhitamo kugwa inyuma, yiyemeje kuzagenda asenye ibyo abanyarwanda bubatse, namwe hari ingaruka kuko nongeye mbisubiremo, nyuma y'ibi byose Kagame n'abambari we dufitanye urubanza kandi bimuzayibona. Wagatinze ko azaboneka n'amenyo ya ruguru ngo binyuze ngo bigize gute ngo ndumufeze togeri ngo nzikwica nzikugira gute, iki atamenye ni kimwe. Uwo wica abandi nawe arapfa, nta mpamvu yo gutinya urupfu. Usabisha Kizito afite amahoro, abishe Rwigara se afite amahoro, abishe Rwigema se ubu bafite amahoro, abishe Kayitare se ubu bafite amahoro. Icyo tujya tubaza abantu, abishe Ntwari William bafite amahoro? Of course nayo bafite, kandi nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Banyarwanda, mukurikire ibi bintu, FPR iri mu mazi abiri, ingoma ya FPR irimo irarindimo, ariko barimo bashaka kubahisha ibimenyetso, ariko ntabwo bazabihisha kuko burya ubukene ni nk'inkorora. Inkorora ntabwo ushobora kuyihisha, urayihisha ahubwo nukorora kurushaho, ntibishoboka. N'ubukene ni kimwe, uri mukene cyane biragaragara, urananuka, ntacyo ntibishoboka. Banyarwanda, nongere buri munsi ntange intangamarara ngo munyarwanda utarimo kubona ko igihe kigeze cyo guhaguruka ngo abonere uburenganzira bwiwe, abwire gatsi kati ibi mugiye kutujyanamo si byo, tubabwire ngo nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Kandi kibabaje n'ibikomere Kagame n'umuryango n'inshuti ze bazagirira mu ndege yafite eshatu bigendere bafite amaviza, mwe muzasigara muryozwa inka ya Nyangara kandi mutariye. Banyarwanda, tekereze kabiri, ba jenerali mukadiri, ba koloneli mukadiri, ba majoro ba kapiteni mukadiri, ko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Murakoze kuri radiyo umwe nk'ibisanzwe na kumwe nanjye Fanta mutuyemo, kandi tubabwira ko turimo dukurikira ibi bintu, aravuga ngo kimutakiduha amakuru menshi cyane, nababwira yuko turi muri gahunda zo kugumya gukurikirana
iyi wedding, ubukwe buri hafi kuba, kubera yuko ikigaragara cyo nuko ubukwe uko bizagenda kose bugomba kuba, kandi cya kimasa cyarayimije ekonomi ya FPR irimo iragenda irindimuka. Ikimasa cyarayimije, kandi aho bukera intambara, aho bukera yabyara inyana, ahubwo iravukira hehe? Izavukira muri Kongo cyangwa izavukira hakuno y'umupaka mu Rwanda? Ibi bintu mubitekerezeho. Ikimasa cyarayimije, ibyo muhishahisha ntibizakunda, kuko ubukire nta muntu ubuhisha. Murakoze, naho utaha. Dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro.